Reba gusa. Humura, nawe urajya. Nawe ugende, nawe ugende, urakeneye. Reka ducyure inka sha. Ati bana ba mama, tuvuka inda mushirikize, dutsindikire, nidukundana twese tuzakizanya. Murasama iyo ngendo. Uko yitwa amahamba yayo. Indangamirwa, indangamirwa yabaganwa, baganda zikukanya amagana, abagabo bayivuganira n'umubera birori mu ndangabo. Mwana wa mama na mabu, ntugire intimba n'agahinda ngo impinga yabaye ndende. Humura weye. Nyakuriza ngabo ngabo yica abagome, ikaramya abagabo, ikaramereza n'abare mu ruhimbi. Ngabo we ngabo ikandagira ibiti bigaturika, amabuye agatutu bikanana, yisanze ikinyovu. Mwana, twaragiranye mu ruhinga rwa Kibi, twaragiranye mu ruhinga rwa Kigasa. Nkundira we nzinduke nkirigita igitondo, nkuri igitagazi mwiri, ureke dushorezanya kugwira. Yaje bigeze Rugira, yaje bigeze, abatayizi bayita indagizo. Anayakubitisha amatwi amahembe agakeba imanzi, maze amabere akayizihira. Rugori rwera ni imanzi ya Rugema. Ngabo yana uruhinga mu ruhinga rwa Kinihimo, yateye se abasore agahinda, yigihije mutari. Nkundira yewe abakobwa bahira Shoro na Runya, nimucure rwego na Rwiyamirira, ejo bundi Rubendera izabyara. Abagore batakowe basiganira kugemura, zirimo imwe ya Karinga umurimbira nzira, nuntango uzantahiriza abana, noneho urantahirize na Rwanga guhunga mwiziranga murwura amahindura tugari. Iyo muzakinkera mihigo, nkundira ko yinjiye mu musandura, ikamanuka igicacu, umutavu ikinamuntu yageze ku nkingi, irashira imibungu, yimuka mu gisabo, imahishira mu myugariro. Bashumba batwaragiranye, murakunda munkundire ngabo, ngira icyo nkundira ngabo. Ngabo yaze kondo, yaze kondo, nuhira mu ruhinga rwa Kigasari. Dore byungunga byangunga byungura inkamanama bya Ruge, noneho byuje umutima nk'Imana bya mutima umara Imana imara agahinda, wandaruye wandoha we. Mbabakobwa baheshara na Runyame, ntimuce rwego na Rwiyamira, rumburuwe rumburuwe ku muvumba, ruvunja ibyara imivano inkurikirane za Rwanda muragakuru. Ongera unkundire ngabo, ngira icyo nkundire ngabo, ngira icyo nkundira ngabo. Yanze kunywera mu mugende ya Coko, ngo inkondo ngora zo kwa muganga zirahavoma. Nkunda ngabo we. Rukara rwikubise umutarara mwitaba ry'umubango, umukabura cumuye yawe na Ruhezami, inyenyeri yarubona urwangu, nimwe yamurikiye abakabyina bakamisha bakamahano, ntibayiheza na ngabo. Yabona ukwezi kwibihe mu ijuru, nanjye nibira mu iriba. Noneho amazi yateye ishashi gutega, rutabura n'ubwiza nawe yabwimariye ku mubiri. Twigendagende muze, twigendagendera, twigire bugezi, tujye wawundangiye, tujye abakobwa bakubitana imitozo, ye ba nyina bagacunga. Nyamakawa yahungiye mu moko, ubu nawe inshunzi yazingabye mu biganza. Imwe y'amahembe tuyita Rwigema, iy'amasimbi ku mugongo tuyita Rusesamyugari. Zimugamwa we nayiba mubambara ikirere ritaha i Rwanda. Munka yewe nkunda amagaju, munka yewe nkunda amagaju, imfizi nkunda rusegwa, mugore ntukarara umugabo, mfizi ntukarara isumba, mushumba ntukarara umuhanda. Mwana wa mama na mama, mwana wa mama na mama, masingushuka ndagushaka, singutonda gutaye, sinkwaka ndakwaki, uraza twigendere bugeni. Mwana wa Rwamagana akambara inyonga y'abakobwa. Uzahasanga umutima ukesha Imana imaze. Kana kamama tuvuka indimwe. Shiri kizize dutsindike indidukundana twese tuzakizanya abasamiyonye. Burya urasa Miyongene nta makemwa haracyariho umubiri ubengerana urasamira. Ntukagitongana n'imitima uw'Imana yahaye ntizamuhara urasamiyonye. Urasamiyonye nta makemwa.